Reba iyi step. Kitenge style, ewa. Mwambaye ibitenge wagira ngo muri abagore. Ko siko ndi guseka, ifoto nayo izaza iri gusekara. Ibyo zanakenyeje n'ibirere. Ese man, ubundi uwo mubebe uramuzi man? Uyu musista muzi neza, twahuriye ku cyumweru mu misa ya mbere. Sha noneho ariko urabona ukuntu twatapye. Ibyo byonyine, reba iyi step. Kitenge style, ewa. Warebye ku nkweto? Inkweto nini danger, ewa, na twabihaye tu. Ndakubwiza ukuri, twamuhaye. Ahubwo dukomanga vuba vuba. Arahita yibura. Baby rero, sibyo? Uretse nkwereke, uretse nkumwana. Umubebe ni uwawe, komanga tu. Arahita amenya, ariko ndabizi arahita amenya kuko ku cyumweru twarahuye kandi yarambuye. Naranamusuhuje nubwo yari ari kumwe na nyirakuru. Mwabiri gukora ikibazo. Tuje kura sister wawe. Muraza kureba sister mwambaye ibitenge wagira ngo muri abagore. Iyi ni step igezeho, wa mwana we. Icyo nkundira abanyacyaro mbere ko style igezweho ari uko imaze imyaka 2 ivuye kuri top. Umva mwana, ntudusuzugure, dore uko ndeba ukunguku. Mfite ikimasa cyanjye cyiza, nkajya n'umurima w'amashu. Ikindi, mugenzi wanjye afite ingurube ebyiri, afite inka ebyiri, akagira Igare n'urutoki. Afite igare n'urutoki, akagira ikibwana cy'ingurube, intama ebyiri n'ihene kandi. Na sogokuru yampaye urubingo. Jeje, wallahi izi ndirimbo ziri kubongoza ababundi baza kureba sister baje bitwaje amavewiti, none mwiki ngamaka ngamahene byarashaka gusa musa nabyo gusa. Ikindi kandi hinjira ubu nabaza ku isi ari babiri ngo ibyo bintu by'abanyacyaro ibyo kuza amerekeranye nk'imisuri muri kubyumva, kandi ngo niyo umuntu yarongoye ngo mujya kumurengereza, muzajya kubishinga njye kuko kwe ninjira umwe uri kubyumva. Dore noneho uyu wenda niwe upfuye kwambara neza, kuko we wajya ufite igitenge cya mama wawe ujya kudodeshamo ngo nawe ngo urazi ngo waduhaye. No. Ko mbona ntacyo bidenze, ko mbona ahindutse intebe asa, ubundi ubwo ni mwebwe. Nta mwana ajyanye umutoto tu, mbega mbega iriya mbwa agwira kuki aribwo bafashe mwana, ariko muzanire ibinyama tu nta. Njye nitwa Diane, mwitwa bande? Nanjye nyine nitwa Danizo Gasake. Welcome. Murakoze. Ko wikanze? Erega umwana nkawe, erega uri bwiza bw'amashyira budashira. Uje kuvuga bwiza bw'amaraso n'ubundi birangira the bande abonetse. Kandi iki cyana. Umva Vicky, genda uzanire amazi gusa tukabibona. Aha. Noneho reka nyine tujye agaseke njye kumenya. Siko bimeze? Ntaribo. Ko siko ndi guseka, ifoto nayo izaza iri guseka kankarabe. Ewa karaba n'umunzara, dore muza mwajya mwatunze amafumbire. Asa mwana. Umva, ewa. Urabona nta karabyo koko? Gutakara abanyacyaro turabazi, usanga imyaka umaze ku isi ari nka nshuro wakarabye. Turabazi reka, twarabamenye. Ubwo se ni ukuvuga ko noga kuri Noheli gusa wa mukaritasi? Nose kamuza hari umwaka waba uzigira Noheli ebyiri, hari uwabuze. Nkarabya nirire se ubundi ni zahabu ngiye kurya, urankarabya gutyo? Karaba. Nkarabije iminota 20 yose. 20 karabe cyangwa ubiri. Na waka nawe narangije, genda uzane. Umva se, umva, karaba. Genda uzane izo nyama, genda uzane izo nyama. Rekanze, rekanze. Man, igiseke nicyo bankarabije nkagira ngo ngiye kurya diyama, man. Umva jeje, wowe urakirya, ntabwo ukirya. Nawe se nacyo ko nta kiguzi cyaho, kampe kukirya nyine. Kirya nyine. Sirese man, igisheke nicyo ndibirya gusa, nta rindi funguro na rimwe rihari. Umva nkubwire, aha dutanga ifunguro uri kubyumva, tubonye kigero umuntu arimo. Rero wewe twabonye waba uri mu cyiciro wenda cya mbere, yaba ari n'icyiciro, rero twaguha igisheke, urabona kora kwicaje n'abantu. Niyo mpamvu mwanyicaje no hanze, man. Cya aho tuza, ahubwo nkubwire wicunge ji wanjye, kuko hariya mu kabati harimo inyama za vi, kuko agufasha wose muri yahita kujyana wowe ukawuti. Ahubwo ji wanjye rero kazaje tugiye gukora mu gikari, wowe n'umusigo ry'agasheke nyine. No. Ariko ubundi kariya ni akazi k'ubundi atari njye waje gutereta uriya mubebe, kazi kuba twazanye ari inyuma, icyanzanye ari inyama, none karatinyutse nta n'urusoni ngo inyama ngo ni izaviye, kazi ko arizo zanzanye ubundi. Ahubwo kanze nyarukira hano hepfo nzirye ubundi ukumva. Akana ntagaharira, ntagahari. Jesus is Lord. Akose zibiri imibare kanze mbere. Akana kaje, ndumva akana. Yesu we. Ikicama cyanjye umanza bagifashe wa ibaze wa uzi ko bagiye kuturabura. Imodoka zaje, reka nze ngere mu rugo mpitemo. Zaje rwose, ndahita nza wana. Zaje kandi iki giti kiri kunshakira iki ku gipangu? Mbabarira boss, mbabarira boss, mbabarira boss. Ukanze nk'uyu. No, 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 no. Iki cyose kandi cyakoze iki? Kwanza nawe jya hasi. Mbabarira boss, mbabarira boss. Kereka sister shaka kutwereka za nyama zawe. Niko sha, muraza kuneretera umukobwa mukananyiba. Sorry boss. Yesu we. Tutababarira yewe mana, ngwino umane nkuru. Harya sha, za mbwa zimaze iminsi ingahe zitari? Uvuye zimaze iminsi 5 zitari. Ahubwo reka dushimire izo nzererezi, wenda zarazabyiba ukuntu. Genda ubazikingurire zose zize zibare, ariko mbere y'uko uko zibare bamanze bava mu Ibaze mfuye, ibaze mfuye. Ubundi yazanakenyeje n'ibirere. Wari gukingurira imbwa 5 cyangwa ukingurira 10 zibarya. Imbabazi za nyuma boss, mbere y'uko ziturya nta kuntu mwabanza mukatugaburira, kuko twatwite iwacu Nyamagabe tutanariye. Ubizererezi imbere. Ah!